Ndabizi, ariko Already ibi tuvuze birahagije, bireke, biraza kugenda bizi n'ibindi byose. Ninjya kuvuga icyo tugamije, ntabwo kiri bube. Urareka ubu uhinduke umucuruzi w'intwaro, ariyo mpamvu nari ngashyizemo. Ako se ngo hari icyo gatwaye burya kubwira abaturage ko bahita babonaho amafaranga y'imyenda yanjye ava? Ako kantu, ariko si ubwiye n'iko ibintu ngiye gutangira, ariko aribyo ngiye gutangiriraho. Iki? Iby'imyenda, ko aribyo ngiye gutangiriraho, wibwiwe n'iki? Oya, mbabarira, bibaho. Oya, nibyo ngiye gutangiriraho, ariko ukuntu ukavuze ni Mujye mubona umuntu yambara ikanzu ya miliyoni, mwibaza aho ibintu biva. Gusa kubera ibyo ukunze ko utahanyura, ibyo ngibyo byo bikaza kumara iki? Ntabwo nyine Kureka turumva nze ntabwo nkubwire. Twakora mu buryo batabona ko twabivuganye. Oya, yego, reka ntabwo Rero kubivuga nabo ngibyo nawe. Nta kibazo mfite we ko wabivuga ugasa nk'uquestioninga generally, ariko abantu bakamenya ingufu afite mbere na mbere. Yewe, ngiye kumanza mugire Noneho igitangaza. Iwacu baranamuhamagaye, baramushaka, yivuganira na mwenye, baramuhamagara. Jeri, barakurongoye, comment. Ntabwo narongorwa. Reka manze ngira, ndabizi ubu ibyo urimo, ndabizi mafi, ariko yanakurongora kandi akurongoye se bitwaye? Ntabwo twarongorwa nonaha gutyo. Ngora ngize amahirwe, ariko uriya mwana nawe uriya mutwe ari mubi, ni uko ari intuza. Ni story gusa nashaka. Ni uko amaze kabiri, ariko nta nicyo atwaye, ariko reka none se reka ifaranga ntacyo, nizere ko imodoka iranganza ibona kurambaye urabika kariya kadamu cyo kuzana imodoka iri kuri Gafana banditse umuginga. Kuri kwimana, reka njye gufata, ariko nyine hari ahantu badafata. Reka mfatafate, reka mbigire ibitagatifu. Ibitagatifu nta kundi, ibyo ikibazo kiri gato. Reka mbigire ibitagatifu, ariko Jori we, ndafata, ngiye kumugira umutagatifu, ngiye kumugira akasamutwe. Batumugire umutagatifu nawe, kuko nta mutagatifu uhari, ni akasamutwe, kandi ntabwo ari byo duhimba. Oya, ni ukubivuga tukabibwira abantu. Reka mbikore, reka nze ncomeke. Urumva ubwo uti ari mu bucuruzi bw'imbunda, asupplyinga imbunda muri Kenya, asupply, akorana n'Uburusiya, akorana n'Abayisiraheli, asupplyinga, niwe ufite isoko ry'imbunda ya gisirikare na polisi muri Tanzania. Ni ibintu bihari, by the way, na iyo article irahari. Urumva ikintu gihari, kuba umukobwa wacu yabonye umubillionaire, ni ikihe kibazo cyaba kibirimo? Ahubwo uvuga uti Jori waje ukabita.